Inshuti namwe bene data mudukurikiye twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Muri za gahunda zo kubagezaho amasomo n'amahugurwa atandukanye twateguriye abaririmbyi n'abacuranzi ba muzika isingiza Imana mu matorero n'amadini atandukanye ya Gikristo kandi bumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Kuri uno mwanya twifuje kubagezaho isomo rya mbere nyamukuru rivuga ku bigendana n'ubumenyi bw'ijwi ndetse no kuririmba. Ijwi ni ikintu kigwa, nubwo hari uko twamenyereye ko dushobora gukura twumva abandi baririmba tukaririmba, ariko nonaha aho ubumenyi bw'ibintu bugeze nuko ijwi ni siyanse nk'izindi ndetse no kuririmba ni siyanse nk'izindi. Nkuko abantu bari kujya mu mashuri yo kwiga gukina umupira, abantu bakajya mu ishuri ryo gukora siporo zitandukanye, abantu bakajya mu mashuri yo kwiga guteka, abantu bakajya kwiga kudoda ndetse bakabiminuza bakabona diplome ziri hejuru, abantu bakajya kwiga ubukanishi, abantu bakajya kwiga gukora ibyo kurya byo mu nganda n'ubundi buryo n'ubundi. Natwe muri kino gihe niko turi kwiga ijwi uko baririmba. Ni ibintu byigwa, ni ibintu rwose byigwa kugera no mu rwego rwa kaminuza. Ndagira ngo mbashishikarize kugira ngo no mu muhamagaro wacu, kuko Paulo yaravuze mu Rwanda kandi cyabikora n'igice cya 14 umurongo wa 15 kuri B ngo nzaririmbishe umwuka wanjye ariko nzaririmba no mu bwenge. No kuvuga ari kuririmba mu bwenge is to sing with understanding. Ibyo dukora tukaba twumva ari ibiki mu gihe dusohora ijwi ryacu, cyane ko kandi n'ijwi ryacu rikeneye kwitabwaho cyane kuko ni impano nziza Imana yaduhaye. Kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo imibiri yanyu, umwuka wanyu n'ubugingo birarindwe kuzageza igihe Kristo azaza. Ni byiza rero kugira ngo tubikoreshe nk'impano nziza twahawe n'Imana. Kumva neza principe z'ijwi aho rituruka, iyo siyanse y'ijwi, bamwe mu Cyongereza babyise a quick understanding of basic principles in voice production. Kwiga uko ijwi rivuka, uko ijwi rikora mu buryo n'ubundi. Muri rusange ijwi ni icyo twumvisha amatwi yacu iyo habayeho kunyeganyega movement y'ikintu runaka. Ijwi, ubundi ijambo ijwi mu Kinyarwanda risobanura ibintu byinshi. Hari ijwi ry'umuntu, hari ijwi ry'ibintu, hari ijwi ry'ibicurangisho, hari ijwi wumvise hanze ukumva ijwi ushobora kumva ijwi ry'inkuba ikubita, ushobora kumva ijwi ry'imodoka igonga iyindi, ariko ushobora no kumva ijwi ry'inyoni, ushobora kumva ijwi ry'umuntu. Hano rero turibanda ku ijwi ry'umuntu, ariko ijwi ryo ari ryo ryose, ryaba iry'icurangisho, ryaba iry'umuntu, ryaba iry'inyamaswa, ryaba iry'ibintu, ribaho kubera ko hari objet, hari ikintu runaka cyanyeganyeze cyakoze muvuma, habaye muvuma y'ikintu. Noneho rero kandi izo muvuma z'ikintu zikaza kumvikana mu myanya y'umubiri yagenewe kumvisha, kumva. Ibyo bita the sensation produced in the organs of hearing when certain vibrations, iyo habaye ibintu bya vibrations, ibintu binyeganyega cyangwa se sound waves are caused in surrounding air or other elastic medium as by a vibrating body. Nkuko n'umubiri nanone ushobora nawo hari imitsi turaza kubona igize ijwi inyeganyega, ibyo bita les cordes vocales mu Gifaransa cyangwa se vocal cords. Turaza gusanga ukuntu iyo umwuka w'imbere duhumeka ukubise cyangwa uhushye kuri iyo migozi y'imbere y'izijwi, ukuntu naryo rinyeganyega rikaza kubyara ikintu runaka cyumvishwa n'amatwi y'umuntu. Hari ibintu rero bine bikenewe kugira ngo ijwi ribeho. Ikintu cya mbere nuko nyine niyo objet cyangwa se ikintu kinyeganyega. Iyo tuvuze ku ijwi ry'umuntu rero, ikinyeganyega igikora vibration hano ni vocal cords. Nivuga vocal cords cyangwa se corde vocale, wumve ya migozi cyangwa se ya mitsi ikorana n'ijwi. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ariko nanone ntabwo ikintu gipfa kunyeganyega ubwacyo, ahubwo haba hari imbaraga zakinyeganyije. Ku muntu rero imbaraga zinyeganyeza corde vocale cyangwa imigozi y'ijwi, noneho n'uyu mwuka duhumeka niwo ubinyeganyeza. Hanyuma ikindi kintu cya gatatu nuko tugomba kumva umuhindo cyangwa se vibrations. Nuvuga ngo ukumva icyo kintu cy'umuhindo gihindagana, gishobora guhindagana cyane cyangwa kigahindagana buhoro, umuntu akabyumva. Ariko kandi ikindi kintu cyangombwa kumvikana kiboneka kugira ngo ijwi noneho ryumvikane, nuko bya bindi byabyawe mu ngingo zawe z'ijwi, nuko noneho hagomba kubaho na za organs cyangwa se
ingingo z'umubiri zumva ibyo bintu. Hano rero ndashaka kuvuga nka amatwi cyangwa se inyumvisha amatwi zibamwe imbere mu muntu, icyo bita apparatus to receive the vibrations. Hanyuma rero muri ibyo byose gusa mu ijwi ry'umuntu navuga ngo umwuka duhumeka niwo udufasha kugira ngo ibyo byose bigerweho. Ijwi ryose rero ryumvikanye mu matwi yacu rigira nanone ibintu bitanu birigize. Ibyo bintu bitanu tujye kubivugaho ubwo turi muri science y'ijwi, mubabareye mu byumve mu bikurikire. Ibyo bita 5 characteristics of a musical tone. Icyambere, buri musical tone ijwi rya ryose, naba nkubise gutya, naba ndangiye, naba ndirimbye, icyo naba nkoze cyose, ikigizwe na elema zigeze kuri 5 cyangwa ibintu bitanu. Icyambere, buri ijwi ryose rigira igihe rimara. Ibyo bita duration. Duration relates to how long a musical tone lasts. Icyo gihe ushobora gupima igihe ijwi ryamaze ukoresheje icyo bita chronometer cyangwa se metronome. Ukareba uko rigenda biturutse kuri uko ijwi rigenda rikora n'igihe rimara n'ibihe rimara. Icya kabiri kiranga ijwi ni uburemere cyangwa se imbaraga zaryo cyangwa se ingano yaryo. Ahangaha ndakoresha amagambo menshi y'Icyongereza murambabarira kuko ntabwo turabona inkoranyamagambo y'Ikinyarwanda ibisobanura neza, ariko ubwo buremere bw'ijwi cyangwa izo mbaraga babyita mu Cyongereza intensity. Intensity y'ijwi ibi rero biba bigendana n'ibyerekeye volume, uko wumva ubugari bw'ijwi, uburemere bw'ijwi cyangwa se loudness mu Cyongereza. It's the amount of energy in the sound. Uko wumva ijwi riremereye, uko wumva ijwi rivuga, uko wumva ijwi rikubita, uko wumva ijwi rirangira. Ikindi kintu cya gatatu ni ubujya hejuru cyangwa se ubujya hasi bw'ijwi, icyo bita pitch. Kuko pitch mu Cyongereza baravuga ngo it's the height or the depth of the sound. Ni ukuvuga ngo uko ahandi ugeza neza uburebure cyane cyane ijwi ushobora kuripima ukoresheje ibyuma bya oscilloscope, ukareba uko rigenda, amplitude yayo, uko ijwi rikora hejuru, uko ijwi rikora hasi. Icyo gihe rero pitch ni kwa kundi ugeza mu ijwi neza aho rigera hejuru hashoboka naho ugera hasi. Buri ijwi rero riba rifite pitch yaryo, kimwe nuko buri nota rigira pitch yaryo. Nuko ikindi kintu cya kane ni icyo nakwita ubunyuramatwi. Nagerageje gukoresha ijambo ubunyuramatwi ariko nshaka kuvuga sonance mu Cyongereza. Noneho rero ni sonance, ubunyuramatwi ni ukuntu wumva ijwi ukaryumva rikuryoheye, ukumva rivuga neza ritivanze n'ibindi bintu cyangwa se ryisobanuye neza n'ibindi bintu. Aha nagira ngo babwire ngo ibi ngibi niyo turi gucuranga nko muri korali cyangwa se ahandi harimo n'ibyo bita sonic space. Ni ukuvuga ibintu bigendana, ukumva ukuntu biryoshye, ukumva ukuntu icyuma kiri kugendana n'ikindi, gicurangisho kiri kugendana n'ikindi, gihana ibihe n'ikindi bitari kubyigana, ku buryo wumva binyuza amatwi neza. Burya rero n'ijwi naryo rigira ubwabyo, ukumva naryo ryitandukanije n'iryundi n'ikindi kintu, nta kindi kirivangiye, ukumva ubwo buryohe bwacyo. Ni nk'uko ushobora kurya ikirayi ukagitapfuna ukumva ukumva uburyohe bwayo. Hano rero sonance nabyita nagu y'ijwi, ariko noneho hakaba n'ubwiza. Ikirayi gishobora kuba gifite ariko wareba forme yayo ukabona ntigifite ubwiza. Igitoki gishobora kuba gifite ariko wareba forme yayo ukumva ntabwo kimeze neza. Hano rero ijwi naryo rishobora kugira rifite sonance ariko rigomba kugira n'ubwiza bwaryo cyangwa se ishusho yaryo, kuko biratangaje cyane muri science y'ijwi tujya tuvuga ko naryo rigira ibara. Hari ijwi rishobora kuba riri dark, ryijimye, hari ijwi rishobora kuba riri bright, rikeye cyane, biturutse uko rivuga ukumva rifite igihu kinini, warivuga ukumva wa muntu ameze nk'uvugira ahantu rifite igihu kinini, cyangwa se ukumva rirakeye, rirarekuye. Nuko burya ijwi naryo rigira amabara, iyo turi gushobora kumenya kubitandukanya. Hama rero ubwo bwiza bw'ijwi cyangwa se ishusho yayo nibyo twita timbre. Timbre ni ijambo rikoreshwa mu Gifaransa, Igifaransa ariko rikoreshwa no mu Cyongereza cyane cyane muri domaine ya muzika. Aha rero niho ushobora kuvuga ngo iri jwi ry'umuntu timbre yayo. Kimenye nuko nibicurangisha bira byose iyi piano ari gucuranga, iyi timbre hano iyi piano numvise uko ivuga iratandukanye n'izindi synthesizer ducuranga mu nsengero, iratandukanye na
ushobora kubona iyakozwe muri Roland iratandukanye na Yamaha, iratandukanye na Casio, iratandukanye n'izindi zitandukanye, Suzuki, piano zose buri gicurangisho kimwe na gitari yakorewe mu Rwanda iratandukanye n'iyakorewe mu Butaliyani, zose ni gitari ariko zigira buri instrument igira timbre. Burya rero n'ijwi ry'umuntu ariyo rigira timbre itandukanye. Kandi Bibiliya ndayikunda, iravuga muri Zaburi ngo twaremwe mu buryo buteye ubwoba kandi butangaje. Aha rero mpita mbona ukuntu ubundi mu bahanga bijwi bavuga ko buri muntu nk'uko ngira igikumwe cyanjye gitandukanye n'icyawe iyo ngiye kugipima, nuko ADN cyangwa DNA yanjye itandukanye n'iyawe n'abantu bose ntahuza n'undi DNA. Hano rero n'ijwi ry'umuntu rigira akantu karitandukanya n'iry'undi, buri wese agira ijwi ryihariye. Ijwi ry'umuntu ni unique, ijwi ry'umuntu ririhariye, ugira iryawe nanjye nkagira iryanjye. Hanyuma rero reka dukomeze twibande ibyo bintu bitanu mwabyumvise biranga ijwi iryo ari ryo ryose, ryaba iry'umuntu cyangwa iry'ibintu cyangwa iry'ibicurangisho. Ariko noneho reka turebere hamwe imiterere y'ijwi ry'umuntu, aba ariyo dukomeza kwibandaho cyane, the nature of a vocal sound. Ijwi ry'umuntu iri turi kuvugisha n'abandi kuvuga cyangwa se n'abandi kuririmba. Hari ibintu none bine bikoreka mu mubiri w'umuntu kugira ngo ijwi rye risohoke, yaba avuga cyangwa se yaba aririmba. Hari ibintu bine. Ikintu cya mbere ndabivuga mu Cyongereza abo neze kubisobanura. Icya mbere bakita respiration, rigendana no guhumeka, ndabivugaho mu kanya, uko bahumeka, uko bafata umwuka, uko bawurekura. Icya kabiri bakita phonation, uko ijwi rikora mu gasanduku karyo, hawe nicyo bita voice box. Hano muri aho abize anatomy, ubumenyi bw'ibice by'umubiri w'umuntu, aho bita muri larynx, hano mu kanwa, iyo ako kanyama ko ahantu bita kuri larynx, aho ijwi ryibika. Ikindi kintu cya gatatu ni resonation. Icyo nacyo ni ikintu gikoreka, ni kwa kundi noneho ryajwi riba forme mu buryo bw'inyajwi, rikabiha umurongo, niba ari ijwi ririmo kugira ngo ibyo byumvikane, bikorwa mu buryo bita phonation. Kandi hari ukuntu inyamu zikoresha mo imbere kugira ngo bizakore phonation. Ariko hakaba n'intambwe ya kane yitwa articulation. Articulation ni uburyo ki noneho rero ushyira amagambo mu murongo mwiza. Aha niho nahugurira cyane cyane abarimba mu rurimi rw'Ikinyarwanda kurwubaha no kuruha agaciro. Twaba turi mu nzu y'Imana turi kuririmbira Imana, ukumva ko ari Ikinyarwanda turi kuririmba, tutari kwiririmbisha mu bundi bw'izindi ndimi mu buryo budasobanutse. Aha rero hazamo kuvuga imigemo neza bigendanye n'ingombajwi. Mu ngombajwi tuzabona ko hari ingombajwi iz'indagi, ingombajwi iz'inyamenyo, iz'inyamunwa, iz'inyarusenge. Izo zose kuvuga ma, pa, ga, gutyo uba ugomba gukora articulation neza kugira ngo ryajwi urishyire neza mu migemo ndetse no mu ngombajwi ndetse no mu nteruro, byose ubyumvikanishe neza. Icyo gice cya kane rero uba uri gukora ibyo bita articulation. Noneho mbere yuko dukomeza no kuzagera ku myitozo, kuko turi kugenda twiyubaka buhoro buhoro, hari n'icyo nakwita inzego z'ijwi. Inzego z'ijwi nibyo bita vocal registers. Inzego z'ijwi nizigeze kuri 3. Hari ijwi urwego rwo hasi, ijwi ryo hasi, icyo bita lower register cyangwa se chest voice, ijwi rivugira mu gituza. Ushobora kuba mu buzima bwanjye bwose iyo nsuhuje ukumva nuko nguko nkwikiriza, nuko mvuga haleluya, nuko mvuga buri gihe mwiriwe muraho ndi kubigisha, urumva uwo muntu avugira hasi, akoresha chest voice, agira icyo bita lower register. Ariko ni rya jwi rinihira mu gituza, nyine rivugira mu gituza mu buryo nawe utashatse ahubwo ariko witereye. Hakaba n'ijwi rivugira hagati, ibyo bita middle register, ijwi ryo hagati rivugira hagati, rinihira akenshi risa n'irizana imbere. Nk'iri ryanjye nkunda kuryita ko ari middle register, rifite middle register riri mu rwego rwo hagati, kuko ntabwo mvugira hasi buri gihe, nta nubwo mvugira hejuru, ahubwo mvugira hagati. Noneho hakaza n'ikindi gice cya kabiri aricyo nari nkomojeho, ry'ijwi rivugira hejuru, ariryo rifite icyo bita upper cyangwa high register. Icyo gihe akenshi bakunda kuvuga ngo head voice, ni ijwi rivugira mu gihanga cyangwa se mu mutwe, ijwi ryo mu mutwe. Muzakunda kumva nk'abantu
b'igitsina gore, abagore, abakobwa, yuko hari usuhuza ukumva mwiriwe ukumva avugira hasi, hakaba n'undi usuhuza mwiriwe ukumva yari kukuvugisha buri gihe aba ari kuvugira hejuru muri aho. Nuko rero natwe iyo avuga ukumva ijwi rye riri hejuru, hakaba n'uwundi iyo avuga ukumva ijwi rivugira hasi, ni umudamu, ni umukobwa, ariko uko avuga ukumva ijwi rye riravugira nanone ntabwo rivugira hejuru. Icyo gihe rero abo ngabo bafite iyo upper register cyangwa se head register, ni ukuvuga ngo nibo bari mu kindi cyiciro cyangwa se urwego rwa gatatu rw'ijwi. Noneho rero ariko hakaba nanone n'ibyiciro by'ijwi muri rusange, kugira ngo ijwi urishyire mu cyiciro, cyane cyane nk'abari kuyobora korali, aba choir conductors cyangwa se tumenyere kwita ngo ni aba dirigent aba korali, cyangwa abayobozi b'indirimbo cyangwa se abigisha korali, abatoza aba korali. Ni byiza kugira ngo buri muririmbyi umenye icyiciro cy'ijwi rye mbere yo kumuririmbisha, kuko hari abagirana imfane, hari n'abagirana ibibazo, hari n'abibura mu murimo kubera ko akenshi baba bari kuririmba ibirenze ubushobozi bwabo. Ni nk'uko wafata umukinnyi wamenyereye gukina muri defense ukamushyira muri attaque, cyangwa wamenyereye gukina hagati ukamushyira. Buri wese rero bafite icyiciro cy'ijwi cy'ahantu ijwi rye riboneka ririmba. Hari ibyiciro rero rusange by'amajwi ushobora gushyira, ariko mbere yuko mbivuga ndagira ngo mbanze kuvuga ku bintu witaho kugira ngo ushyire ijwi mu cyiciro. Ikintu cya mbere, ushobora gushyira ijwi mu cyiciro ugendeye ku miterere y'umubiri w'umuntu. Niba umuntu ari umugabo cyangwa ari umugore, ukavuga ati abagabo, ni ukuvuga abasore n'abagabo mwese ubwo muzarimba amajwi ayo hasi, abakobwa n'abagore ubwo muzarimba amajwi icyiciro cy'amajwi yo hejuru. Icyo gihe rero ushobora gushyira umuntu mu cyiciro cy'ijwi ugereranyije kuri physical, ku bigendana n'imiterere y'umubiri wiwe. Ubundi bwa kabiri, ushobora no gushyira ijwi ry'umuntu mu cyiciro ugendeye uko avuga, niba avugira hasi cyangwa niba avugira hejuru. Kare mu kanya nari mbivuzeho cyane, umuntu muri korali bamwe bavugira hasi, abandi bavugira hejuru, gutyo niba ari abahungu, niba ari abakobwa, niba ari abagabo, niba ari abagore, ukamenya buri wese icyiciro cy'ijwi mushyiramo. Icya gatatu, ushobora gushyira umuntu mu cyiciro cy'ijwi ukurikije inota ryo hasi ashobora kugezaho cyangwa se inota ryo hejuru ashobora kugezaho. Ibyo nibyo bita aho hagati y'ayo manota aririmba, iryo hasi rishoboka n'iryo hejuru rishoboka, niryo bita vocal range. Urugero, niba ndirimba niba ngeze aho ngaho ndi kuririmba, ariko noneho hejuru urumva niba ngeze hano na hano, iyi niyo vocal range yanjye. Ni ukuvuga ngo rero harimo ushobora kugera hejuru bishoboka, ari ushobora kugera hasi bishoboka. Wa wundi ufite range yo hasi umushyira amajwi yo hasi, wundi ufite range yo hejuru nabwo ukamushyira amajwi yo hejuru. Ikindi, umuntu uririmba agira ikibuga cy'ijwi akoreramo, nkuko nabatanze urugero kuri football, ku mukino w'amaguru, yuko hari abakinira hagati bakabishobora, abakinira inyuma, abakinira n'imbere. Natwe rero tugira ikibuga tugumamo, n'indege zigira aho zigurukira, ikirere zikoreramo, zikaba noneho zifite stabilite nziza. Icyo gihe rero natwe tugira ahantu icyiciro cy'ijwi cyo bita tesitura, ni ijambo ry'igitaliyani ariko rivuga tesitura, aho umuntu aguma aririmba igice cy'urubuga rw'ijwi aririmbiramo. Icyo gihe rero uramwumva uwo muntu, noneho ukamenya uko umushyira muri kategori cyangwa se muri classe y'ijwi ryiwe. Ikindi nanone umuntu yitaho ashyira umuntu muri classe y'ijwi rye, muri kategori y'ijwi rye cyangwa se mu cyiciro cy'ijwi rye, ni ukumva ubwiza bw'ijwi rye, bya bindi nise ya timbre cyangwa se ibara ry'ijwi rye. Reka noneho rero tuvuge bya byiciro by'amajwi rusange ushobora gukoresha ushyira abaririmbyi mu byiciro by'amajwi muri korali. Ibyo nise vocal classification. Mu kanya nari ndi kuvuga icyo wifashisha kugira ngo umenye vocal class y'umuntu. Noneho hano tugiye gukoresha noneho iza classification ziri. Hari ijwi rya soprano. Impamvu ngiye kuvuga kuri bino bintu nuko harabo numva muri korali bita amajwi mu buryo butari bwo. Ijwi rya soprano ni ijwi ry'igitsina gore riririmbira hejuru cyane. Hano mu Gifaransa baba baravuze muri dictionnaire ngo c'est une voix féminine aiguë, soprano. Noneho munsi yaho hakaba mezzo soprano. Aya magambo yose nayo y'Igitaliyani, ariko mezzo soprano ni ijwi ry'igitsina gore ririmbira hejuru hagati. Nuvuga ngo atari hejuru cyane ariko hejuru hagati biringaniye. Hakakurikiraho iryitwa alto. Alto ni ijwi ry'igitsina gore ririmbira hasi. Mu Gifaransa ho muri dictionnaire Petit Robert baravuze ngo c'est une voix féminine basse.
noneho rero hagakurikiraho iryitwa contralto, ariko muri amajwi ngiye kubabwira ushobora guhitamo ayo ukoresha. Contralto ni ijwi ry'igitsina gore naryo ririmbira hasi buhoro, ni ukuvuga ngo ritandukanye gato na alto. Noneho tenor ni ijwi ry'igitsina gabo ririmbira hejuru cyane, niba ari wa mugabo uvugira hejuru. Noneho rero ariko atari kuvugira hejuru nk'uko abanyarwanda bivuga, ahubwo uvuga ijwi riri hejuru w'umugabo. Noneho rero ni tenor. Hano haramo numva muri korale bavuga ngo ririmba tenor y'abagore. Oya, tenor ni ijambo rivugwa ku bagabo gusa, kuko no muri dictionnaire y'igifaransa bavuga ngo c'est une voix d'homme aigu, ni ukuvuga ngo ijwi ry'abagabo riri hejuru. Noneho rero hakaba iryitwa baritone. Baritone ni ijwi ry'igitsina gabo ariko ririmbira hejuru buhoro, ni ukuvuga ngo ritandukanye gatoya na tenor. Hakaba rero na bass, ni ijwi ry'igitsina gabo ririmbira hasi cyane, bavuga bass mu cyongereza cyangwa se bass mu gifaransa. Nuko ntabwo dukunda ririya jambo tuvuga ngo turi kuririmba bass, oya, nuko twari dukoresha bass cyangwa se bass. Hakaba rero na contrabass, niri munsi nanone ni iryegeranye na bass, ijwi ry'igitsina gabo ririmbira hasi buhoro. Noneho rero ariko buri cyiciro cy'ijwi hari akantu iri kuririmba wumva ko wavuye muri ijwi mu cyiciro kimwe winjiye mu kindi. Tuzabikoramo imyitozo mu gihe kiri imbere cyane twaramaze kumenyera. Ako kantu bakita bridge, vocal bridge. Bridge ni iteme cyangwa se ikiraro, nkuko iyo uvuye muri Kigali winjiye mu majyepfo umenya ko uhinjiye womotse ikiraro cya Nyabarongo, niko nubundi ushobora kuririmba uri kuririmba mu cyiciro cya hano ryo jwi uri kuririmba bass, wagera muri tenor ugahita wumva, cyangwa se ukora imyitozo ugahita wumva ahandi wambukiranije. Icyo gihe rero biguhesha ko iyo uri kuririmba mu mutwe, noneho rero umutwe wawe utekereza hari ukundi kuntu wifata kuko wamaze kumenya ko winjiye mu kindi cyiciro. Noneho rero impamvu uvuga kuri ibi bintu nuko kuririmbisha umuntu ijwi ritari mu cyiciro cye burya bizana ingorane, ibyo bita mu cyongereza dangers of misclassification. Impamvu rero nuko iyo uririmbye ijwi ritari mu cyiciro cyawe, icya mbere nuko unanirwa vuba, icya kabiri nuko ushobora kwangiza imigozi y'ijwi ryawe, icya gatatu nuko ushobora no gusarara, icya kane navuga nuko ushobora kuririmba ariko ukumva ijwi ntago ryoheye gutwi neza kuko umuntu ari kuririmba ibintu bitari ibye, asunikiriza hatiriza. Ushobora no kugira ingorane ijwi ryawe rikabura burundu, ibyo bita loss of voice. Icyo rero cyaba ari ikibazo gikomeye cyane, ijwi ryawe rikabura burundu. Niyo mpamvu tugomba kwitonda kugira ngo buri gihe turirimbe ijwi rijyanye n'icyiciro cyacu. Mu gukomeza mwanyemerera noneho nkavuga ryajwi wamaze kurimenya, ryajwi wamaze kumenya imiterere yaryo, uko rikora, uko risohoka, uko rivuga. Ariko hari ikintu mbere yuko dutangira tuzakora indi video none ijyanye n'imyitozo, byaba byiza ko twiga uko bita kwijwi no kuribungabunga. Kwita kwijwi no kuribungabunga, icyo nakwita mu cyongereza vocal health and maintenance. Nuvuga ngo nkuko imodoka bayitaho bakayikorera service, bakayimenera amavuta, nkuko umubiri bawitaho muri rusange, ariko n'ijwi ugomba kuryitaho, uko urya, uko unywa, uko witwara mbere na nyuma yo kuririmba, no mu gihe cyo kuririmba, no mu buzima bwawe busanzwe naho uba ugomba gutekereza ku ijwi ryawe. Kuko mu by'ukuri ibi mbihugurira abaririmbyi baririmba indirimbo zisingiza Imana ko iyo wiyemeje kuba umuririmbyi koko cyane uba ugomba gushaka uko warinda n'uwo muhamagaro wawe, ndetse no kuzawukora mu buzima bwawe bwose udahagaritse. Cyangwa se niyo wifuza kubigira umwuga ukamenya ngo ni ikintu cy'umwuga ugomba gukora. Hama rero ugomba kwiga kwita no gufata neza ku ijwi ryawe mu byo urya no mu byo unywa. Ni nk'ibihe rero, icya mbere twavuga nuko umuririmbyi agomba kuba azi neza ibyo arya cyangwa yanywa, bikaba byamuteza ibibazo mu mubiri we, bityo bikaba byabangamira imikorere myiza y'ijwi rye. Aha ndabaha urugero, nubwo amata ari meza abantu benshi bayakunda, ariko umwe ashobora kuyanywa ahubwo akamuzamurira acide, yazamura acide mu gifu bikamumerera nabi. Ni ukuvuga ngo ikikubereye cyiza ushobora gusanga undi kitamubereye cyiza cyangwa se kimubangamira. Ushobora gusanga ikikuryohera cyangwa se ahantu hakugwa neza uri kuharirimbira, iyo undi wari kuharirimbira hashobora kumuzanira allergie. Noneho rero bikamutera kwitsamura, bikamutera ibindi bintu runaka, bikatuma icyo gihe rero buri wese muririmbyi aba agomba kwimenya. Ariko yimenya ati akoresha vocal trainer cyangwa vocal coach, ni ukuvuga ngo umutoza w'ijwi cyangwa se umuganga w'ijwi, baba bita aba vocal therapist.
ni ukuvuga ngo kugira ngo amenye uko umubiri wawe uteye, ibyo uziririza, ibyo wanga, ibyo ukunda, noneho uzamenye ukuntu uzajya urinda n'ijwi ryawe. Icya kabiri ni uko muri rusange murabizi ko inzoga byo n'itabi rwose bibujijwe ku muntu w'umuririmbyi. N'abantu baririmba indirimbo zo hanze bibwira ko gukoresha itabi no gukoresha inzoga ngo bituma umuntu ngo akarabuka n'ibiki, ariko n'umuryango w'abibumbye wita ku buzima urabibuza ibyo bintu ko byangiza umubiri w'umuntu, inzoga, itabi y'ubwoko bwose. Uretse ko by'umwihariko ku bakristo benshi twebwe kiziririzwa tutabikoresha, ariko kandi tugomba kumenya ko inzoga n'itabi byangiza rwose ijwi, byangiza rwose ubuzima bw'umuririmbyi, bikangiza n'umwuga w'uburirimbyi muri rusange. Ikindi kintu cya gatatu ni uko mbere y'uko uririmba uri umuririmbyi ugomba kumva ko umubiri wawe uruhutse neza. You need rest, ukeneye kuruhuka, ukarimba utari stressé, ukarimba utagize gute, wumva uruhutse neza. Nibwo mu gihe nk'uko abakinnyi bajya muri lokale mbere y'uko bakina umupira bakabafungirana ahantu bagatekereza bakaruhuka neza, bakitegura neza no mu mutwe, niko buriya n'umuririmbyi mbere y'uko akora concert, mbere y'uko ahagarara imbere y'abantu, haba no ku cyumweru, haba na hehe, haba no mu bitaramo by'amasengesho, iyo uzi ko ugiye kuririmba uba ugomba kubanza kumva ko waruhutse neza, nibwo bituma ijwi ryawe rimera neza. Hanyuma ikindi ni uko burya ijwi rikenera kubobera, nk'ubu uyu mwanya maze umwanya mvuga, ijwi rikenera kubobera. Ni ibintu byiza cyane tugahora tubobeza ijwi ryacu kugira ngo ryorohe cyane, kandi aho dukorera akaba nta mukungugu uhari, hafite impumeko nziza, nta pollution. Nuko hari umwarimu w'umunyamerika wangishije ijwi, niwe mwarimu wanjye wa mbere wangishije ijwi, yakunda gukoresha ijambo ngo drink tons and tons of water, ashaka kuvuga ngo unywa amatoni n'amatoni y'amazi, ibigega n'ibigega by'amazi, kwari kugira ngo dukundishe kunywa amazi cyane ko iki gihe twiga abantu bari bataratangira kujya bumva n'akamaro k'amazi, ariko ni ngombwa ko umuririmbyi yimenyereza kunywa amazi cyane, bigira umumaro. Hanyuma rero nk'uko twabivuze, tugomba kumenya ibyo kurya n'ibyo kunywa bitangiza cyangwa se bitananiza igifu mbere yo kuririmba, kandi niba n'ibiryo tugiye kurya bikaba ari bya biryo bibonekamo amazi menshi, biba birimo amazi menshi, ari byo biba byihariye mu mazi, bikungahaye ku mazi. Ibyo kurya kandi bidatwika imigozi y'ijwi nk'urusenda rwinshi, bidateza ububabare no kugugara mu gifu, bituma ukora digestion neza, kandi bidatinda nyine mu igugara ku buryo byananiza imitsi, cyane cyane nko hagati y'amasaha 3 na 6 mbere yo kuririmba. Ni byiza cyane ko ibyo tubyitaho. Ariko hano uhise ugira amatsiko umbaza ngo noneho se mu rugero rw'ibiryo narya muri iyo yose umaze kuvuga, ibyo nakwita singers diet, no kuvuga ngo indyo yagenewe nk'umuririmbyi. Umuririmbyi ngiye kukubwira ibyo atakagombye kurya, ni urugero ni byinshi, kandi nta nubwo ndi umuhanga mu bya nutrition, mu bigendana n'imirire, ariko nanone hari ibyo batwigisha mu ishuri bigendana n'ibyo umuntu yagombye kurya cyangwa se n'ibyo atagombye kurya byibuze amasaha runaka mbere yo kuririmba. Icya mbere nk'uko nabivuze, umuririmbyi aba agomba kwirinda cyane cyane nk'amata n'ibiyakomokaho byose, kuko hari ukuntu binaniza, hari n'ukuntu byangiza ijwi. Ibiyakomokaho navuga nka fromage, cheese, navuga nka yogurt, navuga nka izi butter, aya mavuta akomoka ku nyamaswa, bishobora kunaniza mu gifu cyangwa kuzamura acide. Iyo acide ikaba yakwangiza imigozi y'ijwi. Cyangwa se wanywa nka yogurt, noneho rero uburyohera bwayo bukaba bwatinda mu muhogo, bikaba byazana amakaraza, kandi nyamara wagombye guhora usukura, kuko ijwi ry'umuntu ugiye kuririmba rigomba kuba ari ijwi risukuye, ijwi ryabanje kwitegura, rikubuye rwose, rimeze neza mbere yo kuririmba. Icya kabiri nuko ugomba kwita cyane ku byo kurya no kunywa birimo amasukari menshi cyane, kwirinda plutôt ibyo kurya no kunywa birimo amasukari menshi. Ugomba kwirinda ibyo kurya n'ibyo kunywa birimo amasukari menshi, cyane cyane amasukari yo mu ruganda, ibyo bita processed sugar. Icya gatatu, ugomba kwirinda ibyo kurya n'ibyo kunywa bifitemo cyangwa se birimo caffeine nyinshi, nk'ibyayi,
ibyayi, ikawa, amashokora, ibyo bintu nk'ibyo, kuko akenshi bikamura umubiri cyangwa se bigasaba umuntu kujya hanze inshuro nyinshi. Niyo mpamvu rero biba bisaba kugira ngo witegure nta kintu kikubongamira, kubyirinda. Kandi ibyo bintu birimo kafeine nyinshi hari ukuntu bikora nanone ku bwonko bigasa n'ibikuderanje ku buryo biperturba stabilité yawe, biba bisaba kugira ngo ubyirinde. Ikindi tugomba kwirinda ibyo kurya bitekesheje cyangwa se bitetswe mu mavuta menshi, ibyo bita fried food, nk'amafriti n'ibiki byose ibintu, kuko bya bintu bizamura ibinure byinshi, bikaba byanatuma n'umutima ushobora gutera cyane, ijwi rikaguhindukiriraho mu buryo utatekerezaga. Ugomba no kwirinda amazi cyangwa ibyo kunywa bishyushye cyane, hot drinks, cyangwa se bikonje cyane n'ibirimo barafu, ibyo bita iced drinks. Tugomba kubyirinda cyane kuko ibyo ngibyo bishobora kwangiza imigozi y'ijwi mu gihe ugiye kuririmba. Kandi tugomba no kwirinda ibyo kurya birimo cyangwa se bitekesheje urusenda, ibyo bita spicy food. Ibyo ngibyo ni ibintu nanone tugomba kwirinda kuko bituma habaho brûlure cyangwa se inflammation de la gorge, inflammation y'imigozi nako ya hano mu hano, ukumva hahiye cyane nk'uko n'urusenda rubabura, ukumva rwababuye hano, bikaba bishobora kukubongamira. Ahubwo rero naguhitiramo kunywa amazi menshi nk'uko kare nari nabivuze, wimenyereze kunywa amazi cyane ashoboka, kandi amazi afite ubushyuhe buhwanye, ibyo bita room temperature. No kuvuga ngo nk'ubu hano ndi, ubushyuhe buhari nako n'amazi ngiye kunywa cyangwa se ibindi binyobwa bigomba kuba bifite ubwo bushyuhe bujyanye n'ahantu ndi, nibyo byiza. Hanyuma mbere yo kuririmba nk'uko nabivuze, nakugira inama yo gufata amafunguro ariko amasaha makeya atuma ugira imbaraga ukeneye zihagije, ariko nanone atari amafunguro araza kugutera ikibazo icyo ari cyo cyose. Hariho igihe rimwe nigize nyobora korari, tujya hano baratwakira, baduha ibiryo byinshi cyane, baduha n'amata y'ikivuguto afashe cyane, kandi ubwo harasigaye iminota 30 ngo dutangire concert. Noneho rero nkajya nyuramo kuko nari narabyize, nkayambwira abaririmbyi nyaboneka arura ibiryo bikeya, no kubera inzara twari dufite, twarura ibiryo byinshi. Noneho ko nari umushyitsi nkajya mbabwira nti polisi irakwandikira, ari siri ndi kubwira abo turirimbana. Kwa urabona iyo imodoka yakoze icyo bita mauvais chargement, iyo yapakiye nabi bihengetse, polisi irakwandikira nyine ikaguca amande. Noneho ndabwira nawe polisi irakwandikira nkanyuzo mu mauvais chargement, ntibabyumva. Nyuma y'igihe gito rero twagiye kuririmba, tutangiye kuririmba kubera ibiryo twari twanyweye n'inzara yose twari twaraye mu nzira. Ubundi abantu batangira kurimba, yatera indirimbo akava muri noti, bamwe bagatangira bati hano hari abadayimoni, hari ibiki, ibintu bimeze nabi, mujye gusenga. Ndabwira ntihagira birirwa bajya gusenga, twasenze. Ahubwo ikibazo nuko nibiriya biryo twariye nyuma y'igihe hashize. Rero nk'isaha imwe digestion imaze gukora, izo ndirimbo zabaye nziza cyane. Kandi namwe nk'abaririmbyi mwamuze urugero, aho mwagiye mujya mu concert cyangwa se mwakoze amasortie, ukumva indirimbo za mbere ntabwo zigenze neza, ariko indirimbo zikurikiyeho cyangwa mugiye gusoza ukumva ni nka hari bwo mwari mugiye kujya mwatangira concert. Hama rero mugomba kwirinda ibiryo byose binaniza umubiri cyangwa se bituma habaho igugara rihanije. Hanyuma kandi nuko ushobora aho kugira ngo urye ibyo biryo biremereye, kwimenyereza gukoresha imboga zoroshye cyangwa se imbuto ziri fresh, ibyo bita fresh fruit, mbere yo kuririmba. Ariko nanone ukirinda imitobe yakozwe muri izo mbuto, ahubwo akaba ari ryo ushobora gufata pomme ukayirya, ushobora gufata orange, ushobora gufata ibindi. Ariko nanone ugiye gufata ya mitobe yakozwe muri za mbuto, nanone biyongereka gusubiza hahandi hambere. Umurimbyi kandi akenera ibiryo birimo proteine cyane. Ushobora nko kwifashisha, niba ushaka nko kurya inyama ukaba kwifashisha nka amafi n'inkoko, aho kugira ngo urye inyama zisanzwe noneho bizakurushye mu igugara, akaba arizo wakoresha. Hari abambajije bati ese nko mu gitondo none wakoresha iki, aho kugira ngo ukoreshe none byatera igugara, ushobora gukoresha nk'amavuta y'ubunyobwa. Noneho mu byayi nabwo ukanywa byayi ariko bitarimo kafeine. Hari ubwoko bw'ibyayi byinshi ushobora gukoresha bitarimo kafeine, ibyo nabyo nibyo wakora. Hanyuma ubundi ukamenya kubungabunga ijwi ryawe mbere y'uko uririmba, mu gihe uri kuririmba na nyuma yo kuririmba. Inshuti mudukurikiye, ibi bintu bisaba umwanya uhagije, kandi bisaba igihe kirekire, kandi bisaba guhozaho, kandi bisaba kubishyiramo ubushake bwinshi, kandi bisaba no kwiha discipline. Ukiha discipline, ikaba discipline cyane cyane ko uri gutekereza kuri wa muhamagaro, kandi gutekereza ko ari ingabire, ko ari impano Imana yaguhaye. Ntupfe kuyikoresha uko ubonye, nkuko ntafata amaso ngo nyarebereshe aho bari gusudira,
nkuko ntafata umunwa ngo n'indyo umuceri nshyiremo n'amabuye ngo numve ngo ntacyo bizantwara, ni nako n'ugutwi kwacu tukwitaho, nako n'ijwi ryacu turyitaho. Ingingo zose Imana yaduhaye tuba tugomba kubyitaho cyane. Buri wese rero nkuko agira igikumwe cye, nkuko nababwiye ngitangira cyihariye fingerprint, ni nako burya buri wese agira n'ijwi ryihariye. Kandi tukibuka kuririmbira ahantu heza, ahantu hasukuye, ahantu hatari umwanda, ahantu hari umwuka mwiza. Kandi buri gihe tukibuka kubanza gukangura imitsi yacu y'ijwi mbere yuko turirimba, tukabanza tukarishyushya, ibyo bita vocal warm up, tukabanza tukaritegura, tukanitegura no mu mutwe icyo tugiye gukora. Kandi tukirinda no kuririmba turwaye, cyane cyane indwara zo mu kanwa cyangwa se indwara zo mu buhumekero. Mu gihe wumva ko wagize iyo ndwara, abaganga cyangwa abahanga mwije barakubwira ngo you rest. Ndetse no mu gihe wasaraye, ntabwo umuti wa mbere wo gusarara ni uguceceka. Ndabisubiramo, umuti wa mbere wo gusarara no kugira gute, no guceceka. Ibyo nabyo tugomba kubyitaho. Ikindi nuko mu buryo bwo kubungabunga ijwi ryacu, twirinda kuririmbira ahantu hari urusaku. Mu gihe cyane mu gihe tudafite mikrofone, ahantu hari urusaku, ibintu biri gusakuza, twirinda kuharirimbira. Ikindi twirinda ikindi kintu cyose cyane n'ijwi ryacu, cyane nko kurikoresha mu bushobozi burenze cyangwa se kurisunika cyangwa kurihatiriza. Ibyo ni ibintu by'ingenzi tugomba kwitaho mu buzima bwacu bwa buri munsi. Tuzakomeza ubutaha noneho tubagezaho n'akandi gace ka kabiri, indi ntambwe ya kabiri izavuga ku byo bita uburyo ki bategura cyangwa se uburyo ki bategura umubiri wawe, n'uburyo ki bahagarara, n'uburyo ki bahumeka neza, ibyo bita posture and breathing exercises. Imana idufashe dukomeze twige, mubwire n'abandi. Kandi iri somo rya mbere urikurikiye bituma ukomeza n'irya kabiri, ukazakomeza n'irya gatatu. N'uruhererekane rw'amasomo nifuza ko twazakomeza kubijyanamo neza, kugira ngo tumenye ibyo tuba turi gukora dukorera Imana uko byitwa ndetse n'umurongo biba bifite. Imana Bless me now, my Savior, I come.